Iyo uvuze izina Kigali wumva umurwa mukuru w'u Rwanda, abantu benshi bahita bumva umujyi wuje iterambere kurusha indi mijyi yose yo mu Rwanda, urangwa n'isuku utasanga mu yindi mijyi y'igihugu. Iri zina ry'umurwa mukuru w'u Rwanda rikaba rikomoka ku musozi wa Kigali uzwi nka Mo Kigali hagati y'ikinyejana cya 14 n'ikinyejana cya 15 ku ngoma y'umwami Kigeli Mukobanya. Uyu murwa mukuru w'u Rwanda kuva wahangwa kugeza n'ubu wagiye waguka, yaba mu kongera ibikorwa remezo ndetse no kwagura ibice biwugize. Ni ikiweho utekereza cyafatwa nk'amateka akomeye kuri Kigali? Iyi ni Ilezone TV. Reka uyu munsi tuvuge ku mateka y'umujyi wa Kigali n'ibintu byinshi abantu batazi bitangaje byaranze uyu mujyi mu myaka itandukanye. Nitwa Theoneste Munyembabazi, ikaze. Umwe mu basizi akaba n'umuhanga mu mateka y'u Rwanda, Nsanzabera Jean de Dieu, yaganiye n'itangazamakuru maze atangaza inkomoko y'izina Kigali. Mu magambo ye yagize ati, ubundi uyu musozi wa Mo Kigali hari aho Bugesera uwitwa Cyilima Rugwe yahatuye ashaka kwiyenza ku mwami Nsorobihembe w'Ubugesera ngo amutere. Icyo gihe Nsorobihembe yarahamureke, ari nacyo cyatumye nyuma yaho amwambura umugore witwaga Nyanguge za Sagashya, aramumutwara, ari nawe babyaranye na Mukobanya. Akaba ari nayo mpamvu uwo Nyanguge bamuciragaho umugani ko yari umugore w'abami babiri, kuko yari yararongoye n'umwami w'Ubugesera Nsorobihembe ndetse n'umwami w'u Rwanda Cyilima Rugwe. Nsanzabera avuga ko nyuma yo gutanga umwami Cyilima Rugwe yasimbuwe ku ngoma n'umuhungu we Kigeli Mukobanya. Kuri iyo ngoma nibwo Abanyoro bari bafite ubwami bukomeye cyane muri aka gace, bakoze igitero cyabo cya mbere batera u Rwanda binyuze mu bice bibiri. Abanyuze mu ndorwa y'Uburasirazuba bageze imuri, ibyo bice byose nta wabakomaga imbere, bahinguka mu Bwanacyambwe. Umwami Mukobanya wari ufite imitwe y'ingabo zizi kurwana yakomeje kurwara inzika Ubwanacyambwe, kuko bwahaye inzira ingabo z'Abanyoro zigatera u Rwanda. Ati, nuko Kigeli Mukobanya afata umuheto yambarira urugamba aragenda atera umwami w'Ubwanacyambwe witwaga Nkuba ya Nyabakonjo wari utuye ku Giporoso ahahoze Sale Matal, nuko aramwica. Ingoma y'Ubwanacyambwe yigarurirwa ityo. Mu gutanga izina Kigeli Mukobanya yaraje ahagaragara ku gasongero k'umusozi wa Kigali, aho yari yitegeye uburiza bwigaruriwe na se Cyilima Rugwe, areba igice cya Gasabo ya kera, noneho areba n'umurambi w'Ibwanacyambwe bwose, aho ahera kuri Mo Kigali akambuka Kicukiro agafata Nyarugenge ugafata Rwamagana iburasirazuba. Nuko aravuga ati, cya gihugu ntabwo kikiri icy'imisozi 7, ahubwo noneho cyabaye Kigali. Kuva icyo gihe umusozi uhakura iryo zina witwa Kigali cya Bwanacyambwe. Iri zina Kigali ryaravuzwe ku ngoma y'umwami Kigeli Mukobanya watwaye u Rwanda ahasaga mu 1378 kugeza mu 1411. Ngiyi nkomoko y'izina Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda. Izina Kigali rikaba ribumbatiye ingingo yo kwaguka, bivuga ikintu cyagutse. Uretse kuba kuri uyu musozi wa Mo Kigali hakigaragaraho ibigabiro by'abami, ni nako haberaga umuhango wo gusabira umutima w'u Rwanda, nk'uko Nsanzabera yakomeje abivuga. Basabaga umutima w'u Rwanda bavuga bati, Abanyarwanda bagire umutima, u Rwanda rugire umutima, igihugu kigire ubuhoro, kizire ubusame, kigire uburame. Kugeza ubu uyu musozi usigaye ukorerwaho ibikorwa by'ubukerarugendo, aho abantu batandukanye bajya kuhatemberera. Uyu musozi wa Mo Kigali ukora ku mirenge ya Nyamirambo, Mageragere, Kigali na Kimisagara yose yo mu karere ka Nyarugenge. Dore bimwe mu byaranze kandi amateka y'umujyi wa Kigali. Gushingwa kwa Kigali mu 1907. Kigali yashyizweho nk'umurwa mukuru w'u Rwanda mu 1907
ubwo u Rwanda rwari mu maboko y'Abadage, Kigali yabaye umujyi munini ukurikije ibindi bice by'igihugu. Reka kandi tuvuge kuri Kigali mu bijyanye n'ubukoloni bw'Abadage hagati y'umwaka w'1899 n'1916. Mu gihe cy'ubukoloni bw'Abadage, Kigali yari igicumbi cy'ubuyobozi. Nyuma y'uko Abadage batsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi yose, u Rwanda rwashyizwe mu maboko y'Ababiligi. Ubukoloni bw'Ababiligi kandi mu 1916 gushyitsa mu 1962, nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose, u Rwanda rwashyizwe mu maboko y'Ababiligi. Kigali yabaye igicumbi cy'ubuyobozi bwa koloni y'Ababiligi. Muri iki gihe Kigali yatangiye gutera imbere mu bijyanye n'imyubakire, imiyoborere ndetse umujyi wagiye ugira ibikorwa remezo by'ibanze. Reka kandi tuvuge kuri Kigali mu bijyanye no kwimakaza ubwigenge hagati y'1962. Mu 1962 u Rwanda rwabonye ubwigenge kandi Kigali yahise ikomeza kuba umurwa mukuru. Iyi myaka niyo yatangiye kubona iterambere ryihuse mu bucuruzi no mu miyoborere. Kigali ubu ni umujyi w'icyitegererezo mu bijyanye n'isuku, umutekano, imiyoborere myiza, ndetse ukaba urimo gukura cyane mu bijyanye n'ubukungu, ubukerarugendo n'imyubakire. Abantu benshi baza Kigali kubera impamvu zitandukanye bitewe n'uburyo umujyi wateye imbere mu bintu byinshi birimo ubukungu, imyidagaduro, ubukerarugendo n'imibereho myiza. Dore bimwe mu bintu bikurura abantu benshi baza mu mujyi wa Kigali. Ubukungu n'imirimo. Kigali ni umujyi w'ubukungu bukomeye aho ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye biba. Abantu benshi baza Kigali gushaka imirimo cyangwa kubaka ibikorwa byabo by'ubucuruzi. Umujyi ufite isoko ryagutse n'imirimo. Harimo imirimo mu nzego z'ubucuruzi, ikoranabuhanga, ubuzima, uburezi ndetse n'imishinga ya leta. Reka tuvuge kuri Kigali mu bijyanye n'ubukerarugendo. Kigali ni umujyi ufite byinshi by'ubukerarugendo n'ibikorwa byo gusura ingoro z'ubugeni n'ubumwe, nk'ingoro y'urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali hamwe n'ahandi hantu nyaburanga. Abantu benshi baza Kigali baza mu rwego rwo gusura amateka, ibimenyetso by'ubukoloni ndetse n'ibikorwa by'ubukerarugendo ku rwego rw'igihugu. Reka tuvuge kuri Kigali mu bijyanye n'imyidagaduro hamwe n'umuco. Kigali ni umujyi w'umuco aho usanga ibikorwa by'imyidagaduro bitandukanye, ibitaramo, imikino, ibirori n'ibindi bikorwa bya kinyamwuga bikurura abantu benshi. Umujyi kandi wubatswe ku buryo bunoze, ku buryo usanga inganda z'imyidagaduro n'amahoteli akomeye. Reka tuvuge ku mujyi wa Kigali mu bijyanye n'uburezi. Kigali ni igicumbi cy'amashuri akomeye, yaba ya leta ndetse n'ayigenga, bigatuma abantu benshi baza kwiga mu mashuri yisumbuye, kaminuza, gukomeza amasomo. Amashuri nka Université Libre de Kigali (IRK) na Université du Rwanda ni ibigo by'uburezi bihuriza abanyeshuri benshi mu mujyi wa Kigali. Ubuzima n'ibikorwa bya sosiyete kuri Kigali. Kigali ifite ibikorwa remezo by'ubuvuzi byiza, amavuriro atandukanye n'ibitaro byiza bitanga serivisi z'ubuzima bwiza. Ku bantu baturutse hirya no hino, abantu baza Kigali kandi bashaka kubona serivisi z'ubuzima biba byoroshye. Reka tuvuge kuri Kigali ku isuku n'umutekano. Kigali ifite isuku n'umutekano uhagije, ari byo bituma ikurura abantu bashaka kuba mu mijyi ifite umutekano kandi itunganyijwe neza. Ni umujyi ugira gahunda z'isuku n'imyitwarire myiza, bigatuma uba ahantu heza ho kuba no gukorera. Reka tuvuge kuri Kigali mu bijyanye n'imibereho myiza. Kigali itanga amahirwe yo kugira imibereho myiza kandi n'izindi serivisi nk'amazu yo kubamo, amacumbi, ibikorwa by'ubucuruzi biraboneka kandi bidahenze bijyanye n'ubushobozi bw'umuntu. Reka tuvuge kuri Kigali mu nyungu zo gukomeza iterambere. Kigali ni umujyi wubatswe ku iterambere rishya kandi hari gahunda nyinshi zifasha abantu baturutse mu bindi bice byo mu gihugu ndetse n'abaturutse hanze y'igihugu kubona amahirwe yo kubaka ubuzima bushya, kwiteza imbere no gushora imari. Ubuhahirane n'ubucuruzi. Kigali ni umujyi w'ubucuruzi bwagutse, ikaba ari inyanja y'ubucuruzi ndetse n'imishinga ya leta. Ibi bituma abantu baza gukorera ibikorwa byabo mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali rero wifitemo byinshi bituma abantu bashaka kuhaba cyangwa kuhagira inyungu muri uyu mujyi mu buryo butandukanye. Uwavuga byinshi ku mujyi wa Kigali bwakwira bugacya.
Reka nsoze mbashimira abakunzi ba Irezone TV, komeza gukora subscribe, share, like na comment. Nje mwari kumwe, nitwa Theoneste Munyembabazi. Ibihe byiza.